Abanyeshuri bagera kuri 7 nibo bakomerekeye mu biza by'inkuba byibasiye groupe scolaire Bibare iherereye mu murenge wa Muhura mu karere ka Gatsibo. Aya makuru akaba yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhura, Ndayisenga Jean Claude. Hazanejo mu masomanice nibwo twabonye telefoni z'amagare ku kigo batabaza ubwatsi n'uko bisabana uburarindwa rinyinshi cyane. Tukibimenya twagezeyo dusanga kuko hari abana 7 bagizweho n'ingaruka ziyo nkuba kuko ikubise ya amashanyarazi nyine yababuye ku mubiri ku bice bitandukanye. Nyuma dukora ubutabazi dufatanyije n'ikigo nderabuzima ambiranse bageza kuri centre de sante barakurikiranwa nimugoroba 6 bari bamaze kuvurwa banatanga umwuka kuko ababyeyi babo baje kubatwara. Hanyuma umwana umwe we yagaragaraga ko bisa naho yamugizeho ingaruka cyane akomeza kujyanwa kwa muganga, ariko nawe mu gitondo tuvuganye bambwira ko yewe bameze neza ntakigomeye. Umuyobozi w'iki kigo Madamu Nizeye Maria Marie Goretti yadutangarije ko uretse aba bana bakomeretse hari n'ibindi bikoresho bitandukanye ngo byangiritse. Ni ukuvuga ngo hari inkuba yakubise ibyumba 2 ku buryo urugero rumwe rw'irindi shuri rwashwanyutse hasi, urundi rw'ishuri ribanza rya 2 ku mizingiti hahiye biragaragara ko inkuba yahokeje. Tumubajije niba mu kigo abandi bana babo bataragize ihungabana ndetse ngo babe bafite n'ubwoba, yadutangarije ko abana bose baganirijwe ndetse kuri ubu ngo bameze neza nta kibazo bafite. Abana bose nta kibazo, bamwe bagiye kurangiza ibizamini abandi babirangije, ariko mbere y'uko banabijyamo twabashyize kuri basambura amaturo baganiriza tubare mu mutima ku buryo bagiye mu kizamini rwose nta kibazo bafite. Iyi nkuba yakubise muri iki kigo umuriro w'amashanyarazi wabuze, ndetse bavuga ko n'umurinda nkuba bari basanzwe bawukoresha, ibyatumye nabo nta na kimwe bari gukeka ko gishobora kuba cyabaye intandaro y'iyi nkuba. Ibi n'ubundi byagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhura. Mu by'ukuri icyo kigo kigira amashanyarazi, ariko mu bihe imvura yagwaga ntabwo amashanyarazi yarariho kuko twari mu gace twari twamenyeshejwe na REG kuba muri maintenance y'umuyoboro. Ikindi nanone muri icyo kigo umurindankuba urahari. Ibyabaye ni ikiza cyangwa impanuka nk'uko n'ahandi bibaho, urebye ibyababaye kuko n'abana bari biteguraga kugira ngo bakore ikizamini bari mu cyumba cy'ishuri, nyuma inkuba irabakubita nk'uko nyine byagaragaye. Imvura yaguye ku munsi w'ejo yari yiganjemo inkuba, uretse aba banyeshuri yakomerekeje yagiye inangiza n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye, ndetse igahitana n'amatungo y'aborozi, aho mu bice bitandukanye hari inka zagiye zipfa zizize inkuba. Abaturage bakaba bakomeje kugirwa inama yo kwitwararika by'umwihariko muri ibi bihe by'imvura. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Dufite abitwa bandambaje, abitwa bakamuzinzi, abitwa babazamanza. Uyu muturage ararondora amazina ya bagenzi be bahuje ikibazo cyo kuba bamaze imyaka 4 basiragira ku mafaranga y'ingurane y'imitungo yabo yangijwe ubwo hakorwaga umuhanda unyura mu gace batuyemo, none ngo kugeza amaginga yabahize mu gihirahiro. Umuhanda ni ukuvuga umuhanda bari kuwukora wa Kinigi Kabuhanga, ubwo ni ukuvuga ngo batwangiririje ibiti. Ubwo igihe cyarageze nandikira n'inzego z'ibanze nazo zirabizi, ariko n'impapuro ndazifite zuko bage baransubiza ngo mbitarenze iminsi 10 babe batwishyuye, ariko twarategereje amafaranga n'ubu twarayabuze. Ni ukuvuga byari 360,000 nibyo mbese ayo mafaranga nari ntegereje. Twagiye ku murenge tugiye kureba ko amafaranga yacu yaba yarasohotse, tugezeho baratubwira ngo amafaranga yacu yarasohotse ngo tuye kuyafata kuri sako. Tugeze kuri sako, abo kuri sako batubwira ko nta mafaranga yacu yigeze asohokera kuri konti ya sako twibombe sako gatarara. Ubwo biba ngombwa ko umurenge bambe biba ngombwa ko umuyobozi wa sako yandika urupapuro arwohereza hehe? Ku karere. Tugeze ku karere dutegereza igisubizo turaheba. Tubonye duhebye biba ngombwa ko twandikira intara. Intara idusubize tubwira ko akarere kagomba gukurikirana ikibazo cyacu mu minsi itarenze 10.
ubwo biba ngombwa ko ntibayigera badusubiza turongera dusubira kuja kwibutsa ku ntara bakatwohereza ku karere kuva icyo gihe kugezana n'ubu rero nta gisubizo kindi twe twabona. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko barenganurwa maze bagahabwa amafaranga y'ingurane ku mitungo yabo yangijwe n'umuhanda kuko ngo igihe gishize basiragira ari kirekire. Ubuyobozi ko bwakurikirana ikibazo cyacu natwe tugahabwa amafaranga nk'abandi bose usanga bya kubera gusiragira turi kutebutsa abayobozi turi kubibagira ngo batuvuganire bakaduha impapuro gusa biherera mu mpapuro gusa kuko n'impapuro zonto ndazifite. Umuyobozi w'akarere ka Musanze bwanara muri Janvier aravuga ko ibibazo by'abo baturage ubuyobozi bubizi hagataho uyu muyobozi akavuga ko barimo kubikurikiranira hafi kugira ngo aba baturage babone amafaranga y'ingurane ku mitungo yabo yangijwe n'ikorwa ry'uyu muhanda. Ikibazo kirazwi hari bamwe twanasabiye kwishyurirwamo kuko amafaranga ava muri RTD arabo twabariye timu yaraje ihuriweho na RTD n'akarere bagenzura urutonde rw'abujuje ibisabwa bari mu nzira zo kwishyurwa hakaba noneho n'abandi bagaragayeho bibwiraga ko bategereje ariko ibyangombwa byabo bituzuye urutonde rurahari rwaragaragajwe ubwo icyo turi gukoraho n'ubufatanye bw'imirenge bashinzwe by'ubutaka no kubakosorera ibyangombwa biba bibura kugira ngo nabo bazishyurwe. So, ngira ngo harimo n'ikindi kimwe twasabye ko cyakurikiranwa cya RTD igaragaza bishyuwe amafaranga akaza ngo muri sako bakayabura. Ibyo nabyo twabagaragarije ubuyobozi bwa RTD tugaragaza iyo mibare tugaragaza na sako uko igaragaza haza gusangwa ko bibeshye ku nimero ya konti boherejeho. Icyo nabyo rero twanditse dusaba ko byakosorwa aya mafaranga akurikiranwa hanyuma agahabwa abo baturage. Kubera igihe gishize basiragira ku mafaranga y'ingurane ku mitungo yabo yangijwe n'ikorwa ry'umuhanda wanyuze mu gace batuyemo, aba baturage baravuga ko byabateje ubukene mu miryango yabo, aha akaba ariho bahera basaba inzego zibishinzwe kubakemurira iki kibazo. Byaduteye ubukene, ishyamba bararitsinzuye, ntibampa amafaranga kugeza ku uyu munsi, abandi barayabonye bitejeje imbere, ariko twe ni ukuvuga ngo twaheze mu gihirahiro. Gaston Irembere, BTN TV. Bamwe mu baturage bavuga ko hari abaturage bakigana bavuzi gakondo ndetse n'amasengesho mu gihe bakagombye kugana abaganga babyigiye. Ibyo bavuga ko hari n'ababura ubuzima bwabo kubera ubujiji. Barahari bashaka kujya mu Binyarwanda, uzi ko hari indwara z'inzoka zitera mu nda cyangwa se ziturutse ku mirire y'ibyo bariye, ubwo bakumva ko ari amarozi. Twe rero icyo tubashishikariza ni ukugira ngo bajye kwa muganga babapime bavurwe ku buryo busesuye, kuko indwara nyinshi baziterwa n'ibyo baba bariye. Mu Binyarwanda ho yagiye mu Binyarwanda nyine urumva ko aba yatannye ubuzima bwabo buhita bugenda, kuko hari igihe ngumurwaye umubyeyi atwara inda bitunguranye atageze kwa muganga, nyuma akumva ko ari amarozi. Iyo bagiye bagakubitamo ya miti y'uburozi rero kandi atwite ku buryo atamenye biramuhitana, ni mu bwo buryo bimuhitanamo. Inama rero nani za zindi ni zo kubagira inama zo kwegera za centre de sante bakabapima bakamenya ikibazo bafite mu nda. Abiwanje oya gace kiwanje hari abajyaga mu banyakinyarwanda ariko njyewe. Umuyobozi w'ibitaro bya Rubavu mu karere ka Rubavu, Chief Superintendent Dr. Tuganeyezu Oreste, yemeza ko ari abarwayi bakira bafite ibibazo bikomeye birimo kuba zimwe mu ngingo zabo hari zangijwe n'imiti banyoye mu Binyarwanda. Izi ngingo zirimo impyiko, ibihaha n'ibindi. Asaba abagifite imyumvire kujya bagana abaganga bemewe kandi babyigiye. Ikibazo cy'abarwayi bakirembera mu ngo ndetse bamwe bakajya kwivuriza magendu cyangwa se no mu byuma by'amasengesho, mu by'ukuri ni ikibazo natwe tubona, ariko cyane cyane kigira ingaruka kuri bose ariko by'umwihariko ku bana batoya. Kubera ko abana bato badashobora no kwifatira icyemezo, noneho n'imibiri yabo ikaba itihanganira uburwayi cyane, uko umwana atinda niko bivamo no kuba byamugiraho ingaruka zikomeye zirimo n'urupfu. Twagiye tubibona rero mu barwayi bagana ibitaro, benshi tugasanga bahagera harimo bahagera barembye, wakurikirana mu mateka ugasanga amaze ukwezi, amaze ibyumweru yibera ariko ku bavuzi ba Gihanga.
none ikibazo gikomeye wajya no kureba no mu bipimo dufata mu laboratoire ugasanga impyiko zarangiritse imyijima yarangiritse kubera imiti cyangwa se n'ibyatsi babaha bitajyanye n'imikorere y'umubiri w'umuntu so rero nkuko byavuzwe hariya icyo twifuza nuko aba umurwayi wore wese yakwegera serivisi z'ubuvuzi zizwi serivisi z'ubuvuzi zarabegerejwe hari ama poste de santé hari ibigo nderabuzima hari ibitaro aba bose biteguye gutanga serivisi ni nabyo bamwe mu bihaye imana bagarukaho aho bakangurira abaturage kutagana abavuzi ba magendu uyu ni padiri mukuru wa paruwasi ya Stella Maris Maria Mungu Jean Nepomuscène mu mwanya nk'uyu nguyu turabashimira tugira ngo nimucike intege kandi tukazirikana noneho nabandi rimwe na rimwe bashobora kubeshya abarwayi ko babakiza nyamara ahubwo ubuzima bw'abarwayi babutagaguza hirya no hino babandi bashobora kuvura za magendu babandi bashobora kuvuga ko bavura kandi batavura babandi bashobora kubajyana mu byumba byihariye bitabamo mukiza abo bose nabo mu kanya nk'aka ngaka ntabwo twabura kubareba kuko nabo baba bakora ibyabo ntibarunda hamwe n'Imana ahubwo baranyanyagiza kuri uyu munsi w'abarwayi turagira ngo dusabire abo barwayi koko b'intege nkeya kugira ngo no mu burwayi hajye bamo gushishoza dufite abatuvura dufite ababyemerewe dufite ababyigiye nyamuneka barwayi nimukagiye mujya hirya no hino cyane cyane mugana aho mutagaguza utwanyu gusa kandi nyamara haraho mushobora kuronkera umukiro abo ngabo bose nyagasani anyuraho kandi akabakiza tubasabiye umugisha kuri uyu munsi ibi babitangaje mu munsi mpuzamahanga wahariwe umurwayi ni kenshi hirya no hino mu gihugu humvikanijwe iry'abayobozi bakangurira abaturage kwirinda ubuvuzi bwa magendu kuko bwangiza ubuzima bwabo Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda